inama y'umunsi. If you marry a poor man, you will have nothing but your husband. But if you marry a rich man, you will have everything except your husband. Nushakana n'umugabo ukennye uzabura byose ariko usigarana umugabo wawe. Ariko nushakana n'umugabo ukize uzabona byose uretse umugabo wawe. Oh, do you choose? Wahitamo iki abaye ari wowe? None se wabuze inkuru ya Natasha, umukobwa wakuriye mu muryango uciriritse ukennye ariko akura yihagazeho. Akura azi neza icyo ashaka kandi yumva atazasazira muri ubwo buzima. Uko ni nako yakuranye inzozi zo kuzashakana n'umugabo ukize mu buzima buryoshye buhenze, aho atazajya ahangayikishwa na gato naho gukura amafaranga ya vocation yo gutembera cyangwa se gushopinga. Natasha byiruka akundwa n'udusore turi cute, turi funny, twiza, dushimishije ariko nanone dukennye. Natasha ku myaka 20 yatangiye kaminuza ndetse abona part-time job, abona akazi yakorera ku masaha nk'umuseriveri muri restaurant imwe mu gihugu. Kari akazi keza mu by'ukuri cyane ko yari restaurant ikize kandi yihagazeho, yagendwaga n'abifite. Umushahara wa Natasha nawo ntabwo wari mubi cyane. Umunsi umwe rero Natasha delivering ibiryo kuri umwe mu bakiriya bodarinze amafunguro muri ya restaurant yakoreragamo. Nguwo umunsi wahinduye amateka y'ubuzima bwa Natasha by'iteka ryose. Niwo munsi bahuye bahuze himu ninde. Yitwa Zaidi bin Akutumu, umugabo udasanzwe, umukire wiberaga Dubai. Yajaje mu rugendo akodesha icyumba kimwe muri hoteli. Icyari gitangaje rero kuri uyu mugabo nuko iyo yafataga urugendo agiye nko mu ruzinduko mu wundi mujyi wa kure cyangwa se mu gihugu runaka, yapakiraga n'ibikoresho bye byo mu gikoni. Ni ukuvuga ngo inshuro nyinshi yaritekeraga ndetse ni gake cyane yajyaga ava mu cyumba cye. But you can't escape fate, niko bavuga. Ntiwasimbuka, ntiwakwepa destiny. Ikigomba kukubaho ntigishobora kuguhusha byanze bikunze. Zaidi yo darinze cyangwa se yatumye orange juice muri restaurant Natasha yakoreragamo, biba ngombwa ko ari nawe ugomba kuyimushyira. Uwo munsi bahura ni nawe yamutumiye gusangira ifunguro rya nijoro. Niko byaje. Bin Akutumu ni umugabo ukize bya nyabyo. Yari afite imodoka y'igikoko agendamo wenyine n'umushoferi umutwaye gusa. Uwo munsi atumira umukobwa gusangira dine basohokanye, Natasha wasaga nk'uwavuye mu bye yabaye desi. Yaciwe intege n'uko uwo mugabo yari umuyisilamu. Idini ritandukanye cyane n'iry'umukobwa yakuriyemo, ariko baganiriye akanya gato gusa umukobwa aza kubona ko umugabo ntari birye burya ntacyo atwaye. Nyuma y'iminsi itanu bahuye bamenyanye, umusore yagiye iwabo w'umukobwa kubabyeyi yiteguye neza kubasaba umugeni. Umugeni ugomba kwemera kwinjira idini kandi. Umubyeyi wa Natasha ati, ndibuka neza uburyo nabaye shocked. Nababajwe no kubona umugabo umukobwa wacu yashakaga gushyingirwa, ariko nanone nta kundi icyo twashakaga gusa ni ukubona umukobwa wacu yishimye. Umugabo yazanye n'umwinterpreter cyangwa se umutranslator, umusemuzi, yavugaga ururimi twe nk'ababyeyi tutabashaga kumva, kandi icyo cyongereza ntacyo twari twiyiziye. Ku meza iwacu mu byo twabakirije harimo n'inzoga. Wa musemuza dusaba kuyikuraho byihuse ati, Zaidi ntabwo anywa inzoga, yewe habe n'itabi. Umugabo avuga ko yifuza gushyingirwa umukobwa wacu. Mu by'ukuri twabuze icyo gukora, tubura uburyo twifata, tubura uko duhakana, kandi nyamara umukobwa we twabonaga yamaramaje. Icya mbere, uwo Zaidi yarasanzwe afite umugore n'abana batanu. Ikindi kirenze kuri ibyo, kumva ko umukobwa wacu agomba kubanza kurahira muri Islam, agomba kubanza guhindura idini, nabyo byari umutwaro kuri twebwe. Twagiranye ikiganiro kiri serious n'umukobwa, tumubaza niba koko azi neza inzira y'ubuzima yiyemeje kunyuramo. Umukobwa nawe ati, ndabizi ibyo ndimo papa. Umubyeyi nawe ati, okay, then we're not gonna stand in your way. Ntabwo dushaka kukubera inzitizi, ukora icyo ushaka. Koko
ubukwe bwarabaye abageni batemberera mu bihugu bitandukanye ukwezi kwa buki kurangiye bakomereza Dubai. Nyuma gato kandi umukobwa yahinduye izina asezera kuri Natasha yitwa Aisha. Igihe cyatangiye guhita iminsi ikomeza kwiruka nubwo Natasha Aisha yahamagaraga ababyeyi be kenshi ababwira ko ameze neza abayeho neza ibintu ari amahoro papa we yashakaga kuba shua sir 100% kumenya neza niba koko umwana wafashwe neza yafashe indege ajya gusura umukobwa we Dubai ageze ku kibuga umukobwa we bwite niwe waje kumwifatira ku kibuga muri Infinity nziza y'umweru imodoka ihenze y'ibirahure by'umukara atwawe na personal driver umushoferi we bwite ati papa iyi modoka ni impano nahawe n'umugabo wanjye Papa w'umukobwa ati sinabona amagambo asobanura inyubako nasanze umukobwa wanjye abamo etaje y'amagorofa utamenya aho binjirira cyangwa se basohokera namaze igihe ntashobora kwigeza hanze ntarayo nasanze hari ibintu byinshi uretse na pets pusi n'imbwa bitagira umubare but a real jaguar ingwe nyangwe nzima nasanze boroyeyo yankuye umutima nabonye abagardeners abajardiniers abatetsi abaserveri abasecurite nibajije niba urwo ari urugo cyangwa se ambassade ninjemo biranyobera Natinze kwiyumvisha ubuzima umwana wanjye abaye mu byantunguye byo ni byinshi ariko nk'umubyeyi icyo nishimiye cyangwa se nakunze kurusha ibindi n'uburyo nasanze umukobwa wanjye yarahindutse Natasha muza ari umukobwa w'agasaku ukunda ibirori ukunda kubyina ariko nasanze umukobwa wanjye yarabaye undi muntu yabaye umugore utuje with a good manners w'imico Umubyeyi wa Natasha nubwo yakunze uburyo umukobwa wabayeho ariko hari ikitaramunyuze Mu cyumweru umugabo yamaranye n'umukobwa Zaidi didn't want to show up ntiyigeze agaragara umukobwa ati papa humuri ibintu n'amahoro nuko umugabo wanjye ahora ari mu kazi kenshi naho ubundi nta mpamvu yo guhangayika tumeze neza tubanye neza papa w'umukobwa ati nk'umubyeyi sinanyuzwe nakomeje gutekereza ko hari kitagenda neza byanze bikunze ariko ndabyigumanira cyane ko umukobwa wanjye ari we wihitiyemo ubwo buzima kumva no kwakira uwo mucu utandukanye n'uwo twatojwe byari ikibazo ari first mbere na mbere kumva ko umukobwa wanjye agiye gushyingirwa n'umugabo nzwe ufite undi mugore n'abana batanu byari ikibazo ariko twese twaje kubyakira couple yaje kubyara n'umwana bamwita Alia Aisha Natasha uyu munsi ni uri kurera umwana wenyine afite byose afite uburenganzira busesuye ntategetswe kwipfuka kwitandira afite several private cars afite imodoka nyinshi ahinduranya afite abashoferi bamutwara uko ashaka abaye huko abyumva asa nk'uwishimye agize imyaka 32 ubu tuvugana mu myaka 5 ishize Zaidi yashyingiranwe n'undi mukobwa wa gatatu na w'ubu bafitanye umwana Natasha avuga ko yishimye kandi aticuza na gato icyemezo yafashe kabone nubwo igihe kinini akimara ari wenyine asa nkubayeho wenyine kandi afite umugabo cyane ko umugabo we batakibana na ubwe atava kumenya hari aza mu rugo gake cyane nabwo inshuro nyinshi azaje kureba umwana wabo Natasha yibera muri paradise aho ashobora kubona byose uretse umugabo we ndetse ubu nkubwiriye inkuru hari abakobwa benshi ibihumbi n'ibihumbi by'abagore batanga ibishoboka byose ngo babone ubuzima nk'ubwo Natasha baye mu my friend ubu buzima bwa Aisha ni inzozi z'abakobwa benshi muri isi I want to ask you one question. Wowe ubyumvute Natasha yahisemo neza cyangwa nabi kubura byose ugasigarana umugabo wawe gusa cyangwa kugira byose uretse umugabo wawe gusa niki gitanga umunezero hagati y'ibi byombi baby be careful what you wish for witondere icyo wifuza kuko ubuzima bushobora kukumvira bukakiguhera gusa kukwereka ko atari cyo wari ukeneye Inama y'umunsi
Nitwa Claudette Nsengimana ndabashimiye mwebwe mwese muherereye mu bihugu bitandukanye ku isi mukurikira inama y'umunsi buri munsi wowe ufata akanya kawe ukansigira commentaire Imana iguhe umugisha izindi zo mbuga nkoranyambaga nkoresha rero kuba wifuza kuganira nanjye mu buryo bwihariye haba Facebook haba kuri Instagram ushobora kunkurikira haba kuri email ushobora kunyandikira kuri WhatsApp nubwo message bari nyinshi ariko ndagerageza gusubiza hanyuma kandi Mbere yuko ngenda kandi ndashaka kubwira wa muntu utazi guteka abakobwa n'abadamu bashaka gutera neza kandi mu gihe gito ukaba wagira ikibuno no munda wifuza bitaguhenze abantu mubangamiwe n'umubyibuho ukabije imisatsi icika yanze gukura abantu barwaye ibiheri byanze gukira hari YouTube channel yitwa Celine Horace wasangaho igisubizo cya buri kibazo cyose ufite akakanya abantu bazengerejwe n'uruhu hariho byose ushobora kuba wakwifuza kumenya ndetse n'uburyo wabikoramo aho wakura amavuta yakesha uruhu rwawe yakuraho amatashe icyo wakora kugira ngo umusatsi wawe wanze gukura ukure uburyo wabigenza kugira ngo wikorere keke mu rugo hariho ibintu byinshi bijye bitandukanye nkuko mubibona kora subscribe like and share kuri Celine Horace channel uzanshimira nyuma ndabizi